Isambu twagezeho dore ngo iki kibuga kimeze ngo uri kureba mu kibuga ko hakabaye uru n'uruzitiro turiho isambu ya sambu twaturutse ku muhanda hepfo ntabwo twari kuyifata video yose ngo tuyirangize urabona ko ishyamba rihereye ku muhanda hepfo ukaza ukajya hano kuri Senyenge isambu rwose ishaka kugurishwa igira make iki ni ikibuga urabona ko kizitiye cyemo imihanda mo hagati isambu ni iyi umwereka yigarukira uru ni uruzitiro turiho uri kubona n'umugenzi no kuza agafungira ahangaha kano kayira kameze ukomeza ukarebamo no hepfo ubona ko harimo n'ishyamba rwose bimeze neza.